Mwiriho mwese nshuti mudukurikiye tubahaye ikaze kwiteganya gihe ryo kuri uyu munsi ku itariki ya 9 Kanama 2022 ari kwiteganya gihe tujye kubabwira ni iryejo ku itariki ya 10 Kanama mukaba mugira rero kurigezwaho na Alphonsine Musanganire mwariteguriwe na Meteo Rwanda kuri uyu munsi ikirere cy'u Rwanda ahenshi cyaranzwe n'ibicu byari byiganje ku masaha ya mugitondo ku gicamunsi izuba ryabaye ryinshi ndetse intara y'iburasirazuba umujyi wa Kigali n'amajyepfo intara y'iburengerazuba niho hashyushye kurusha ahandi Nyagatare yapimye degre Celsius 29 n'ibice 8 ejo mu majyepfo mu masaha ya mugitondo nta mvura ihateganijwe hateganijwe ibicu biringaniye naho mu burengerazuba naho niko biteganijwe usibye koho hateganijwe degre Celsius 9 ku masaha ya mugitondo izi 9 rero zizaboneka mu karere ka Nyabihu akaba ariho hazaba hakonje muri iyi ntara ugereranyije n'ahandi mu ntara y'amajyaruguru naho niko hateganijwe ko hazaba hari ikirere kizarangwa n'ibicu biringaniye igihe Musanze na Burera hazaba hari ku gipimo cya degre Celsius 11 naho Gakenke na Rulindo hakaba hateganijwe degre Celsius 13 Gicumbi iteganijwemo degre Celsius 14 mu burasirazuba bw'u Rwanda naho hateganijwe ibicu biringaniye ku masaha ya mugitondo gusa ahenshi muri iyi ntara hateganijwe ko iyo mu gitondo hari buboneka igipimo cya degre Celsius 14 usibye Bugesera iteganijwemo degre Celsius 15 umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo ibicu bizabiringaniye ku masaha ya mugitondo na degre Celsius 15 ku masaha ku gicamunsi rero ahenshi ikirere kizarangwa n'izuba nk'uko byagenze kuri uyu munsi ku itariki ya 9 mu ntara y'amajyepfo hazaba hashyushye kurusha ahandi ni Kamonyi hazagera kuri degre Celsius 28 ndetse no mu bice by'amayaga ahenshi mu burengerazuba naho nuko degre Celsius 28 ziteganijwe Rubavu ndetse na Rusizi ahandi rero hasigaye naho hateganijwe yo izuba rizaba ryiganje ku masaha yo ku gicamunsi kimwe no mu ntara y'amajyaruguru majyaruguru y'igihugu Burera izaba ifite degre Celsius 23 niyo izaba ifite igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hasi mu gihugu mu ntara y'iburasirazuba Nyagatare hateganijwe ko igipimo cyabo cy'ubushyuhe kizagera kuri degre Celsius 30 kimwe na Gatsibo ahandi hasigaye igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya degre Celsius 29 na 28 umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo degre Celsius 29 reka dukomeze turebe ikirere giteganijwe mu minsi 5 iri imbere ugereranyije tuvuye kuri uyu munsi kugeza ku minsi iri imbere turateganya yuko tuzakomeza kugira ikirere kizagenda kigaragaramo ibicu byiganje cyane cyane ku masaha yo ku gicamunsi ibi bicu byiganje rero bizaba bituruka ahanini ku buhere bw'umwuka ndetse n'isangano ry'imiyaga tuzaba dufite mu gice cya Kongo bikazaza bigana iwacu ndetse imiyaga iherereye nanone tuzayikura mu kiyaga cya Victoria izuba rero rizarasa saa 12 n'iminota 2 za mu gitondo rirenge saa 12 n'iminota 10 z'umugoroba murakoze gukurikira iteganya gihe mugire umugoroba mwiza.